Yes, reka twongere tubahe ikaze mwe mwese muba muri hose kuri Open Mind Rwanda. Nk'ibisanzwe akaba ari umuhungu wanyu Gariso Tonto Bombo Shokora. Nk'uko mubibona rero, abari iburasirazuba, abari iburengerazuba, abari amajyepfo, abari mu majyaruguru, tutibagiwe umujyi wa Kigali, ndetse n'abari hanze y'u Rwanda. Nk'uko mubibona kuri kamera, uyu munsi ndaza kuba mbana n'umwana ukiri mutoya cyane ufite n'impano ikomeye cyane, aho twari turi mu mihanda tukaza kuba tugenda duhura nawe. Ngira ngo muraza kuba mugenda mutubwira muri comment, abantu bazi amahamba, abantu bazi ibijyanye n'amazina y'inka, kuvugira inka ndetse n'umuco wa kinyarwanda, muraza kuba mugenda mutubwira. Reka atangire atwibwira, ibindi turaje tugende tubyumva. Ni byinshi cyane yaduteguriye kuri uyu munsi. Jewe banyita Duwayo Alexandre, ngiye nkaba nzi akamaro k'inka, ndazivuga cyane. Reka mbasobanurire. Inka z'iwacu i Rwanda ni amatungo dutunze, zikaba amatungo adutunze, zikorerwa mu biraro, zikagirwa n'abashumbashumba bataramba bashinzwe kwahurizaho no kuzitaka birambuye. Bavuga isa n'akamaro kazo: inka nziza ziduha amata tukanywa n'inshyushyu, tukanywa n'ikivuguto, tugashinzira n'inyota. Bana mwese, Rwanda rwose, amatungo yacu tuyiteho, niyo soko y'ubukungu bujyanye n'isuku ituranga. Isuku nziza iraturanga ijyanye n'isuku ituranga. Garagaza itoto riva ku matungo azabe kuva kera, nica umuco nyarwanda urangwa n'urukundo n'amahoro, ntugacike, tuwubungabunge. Guma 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 guma. Guma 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 guma, wagasubiyemo se sha? Inka z'iwacu i Rwanda ni amatungo dutunze, zikaba amatungo adutunze, zikororerwa mu biraro, zikaragirwa n'abashumbashumba batari bashinzwe kwahurika izo nka no kuzitaka birambuye. Bavuga ubwiza n'akamaro kazo: inka nziza ziduha amata tukanywa inshyushyu, tukanywa ikivuguto, tugashira inzara n'inyota. Bana mwese, Rwanda rwose, amatungo yacu tuyiteho, niyo soko y'ubukungu bujyanye n'isuku ituranga. Isuku nziza iraturanga ijyanye n'isuku ituranga, igaragaza itoto riva ku matungo. Inka zabaye kuva kera, ni igicumbi cy'umuco nyarwanda, ntugacike, tuwubungabunge, urangwa n'urukundo n'amahoro, ntugacike, tuwubungabunge. Guma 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 guma. Ibi bintu wabitangiye ryari? Ibi bintu nabitangiye guhera umwaka w'2006, niga ubwo ngubwo mu mwaka wa kane. 2006 wari waravutse se? 2006 nari naravutse. Ubu ngubu mfite imyaka 17. Ubwo se ni 2006 cyangwa ni 2016? Uzi ko nibeshye, ndibeshye, ndibeshye, ndibeshye. Ubwo ni 2016. Ubwo ngubwo nari nibeshye. Uzi ko nanjye nari nibagiwe igihe navukiye. Ibaze nimba usigaye wibagirwa n'igihe wavukiye. Ubwo ngubwo. Amazina ajyanye n'ubusizi batari Alexandre, ese ni ayahe? Kuko urumva umutahira w'inka witwa Alexandre, sinzi nimba abaho. Amazina yawe nyakuri y'abatahira ni ayahe? Amazina yanjye nyakuri y'abatahira, izina ryanjye ni ubwo izina ryanjye ubwo ngubwo mwamwe mumenyereye hariya ntabwo murizi. Iryo zina bakunda kurivuga hariya cyane, bakavuga ati uriya mutahira ushoreye ziriya nka. Ntabwo mukunda kumbona hariya, nkunda gukorera hariya i Rwamagana. Urebye ifamu iri hariya mwa Kayiro baranzi, ni njye uyikoramo. Izina ryanjye banyita Rwazimavumba Kasimata. Witwa? Rwazimavumba Kasimata, nkabasha umutahira w'inka. Rero ubwo ngubwo ibyo ngibyo, ngewe ndi umutahira ukomeye cyane. Muzabaza hariya mu ifamu ya Kayiro, muzayisanga aho iherereye hariya. Muzareba hariya Isovu, muzamanuka mugeze Isovu, bazahita bababwira ifamu ya Kayiro iri hafi y'Isovu. Ni ngewe uyikoramo, nkaba ndi umutahira ukomeye cyane. Inka nazibayemo rero kuva kera, navutse nkunda inka cyane, kuko inka zari zifite akamaro cyane. Ababyeyi banjye bacishikarizaga gukunda inka, nareba nanjye inka nkabona zifite akamaro kanini cyane. Reka tugushimire, wenda tuzagenda tuganira ibintu byinshi cyane. Wakoze cyane. Murakoze cyane, mwabanye nangiye muri kino kiganiro, murakoze cyane.